Ese Nzovu, kuki ukunda kwambara umwenda igihe kinini, amezi 3 cyambaye umwenda umwe? Uzi impamvu se? Njye ntuye ahantu nakwita ko ari mu manegeka, nshobora kuwusiga mu rugo bagahita bawiba. Ariko Nsabi, ndaguha nyoko muvugane. Anje kongeraga iza nyoko, wareka nkamuguha mukavugana. Ariko Yanka, tuvugishije ukuri, yari hasi iyo byakuze utikura abantu bameze ute? Ngewe ndakubwiye ngo sinjya ntoranya, mpfa kuba nashyizemo icupa, waba uri umusazi, waba uri ikiragi, uko waba kose ndagutikura. None se Yanka, ino channel yanjye urabona irusha izindi channel zose wagiyeho iki? Nazengurutse za YouTube channel, iyi niyo channel ya mbere rwose. Yanka, ino channel yitwa Keyboy TV, ese urayivugaho iki? Muri aba mbere mukikurikira, nimwe mugira amandazi aryoshye. Izi muri Kongo twazitaga za binya. None se sister, umukobwa wacu ari hehe? Dore nguyu namuzanye, mwabasweramwe mufate faka. None se mukobwa wacu wahuye na Gasuku gute? Twahuriye mu kabari. None se mukobwa, Gasuku uramuvugaho iki, wamubonye iki? Sha Gasuku ni imbwa pe. None se wowe Miss Charire, ni uwuhe mugore wumva ushaka kwiyama? Umugore witwa Scovia. None se Miss Charire, Scovia mufitanye ikihe kibazo? Uriya mugore maze igihe mwibazaho, nkareba ibintu avuga. Wow, Nyagahingiza amahirwe turahuye. Nanjye gize umwaka turahuye. Ariko ubundi sha wari wambara ipingu. Ariko burya nawe ryagukwira. Nawe ryagukwira uko waba ungana kose. Ese nkawe wanyishyuye 30,000 nkakuvana mu mazi abiri? Ewe, amazi abiri. None se ubona utazanyishyura? Kugucike. Nzaba nkugura uri ihene, uri seku, uri ubyibura uri n'imbata, byibura ngo nzakugure ngende nkora. None se mukecuru, w'amazina yawe witwa nde, watangira utwibwira? Nitwa Sipiranse ya Nyirangondo. None se mukecuru, niki kintu wabwira bano bana bato barimo barasambana nk'isazi? Ntibakora ibyabo, hari uwo ntunze se? None mukecuru, nkawe mukuru nta kuntu twabibabuza bariya bana? Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemerera? Sha byo rero mukecuru, bano bahungu na bano bakobwa sha ndabona bafite ubushyuhe. Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Ata sheri wanjye, ndi guhiga amafaranga, ejo bundi nzakubwira twibanire. Uri gushaka amafaranga wandongoye nkitunga, cyangwa ayo mafaranga ntituzashakana turi babiri? Ako se Gaso, wajaje nkakwereka ahantu bacururiza agapote. Ibyo bintu bicururizwa igituba cya nyoko. None se Gaso, uko numva uyisubirakariramo bigenze gute? Mwaretse kwiba mugatungwa n'imirimo y'amaboko yanyu, we mboro za nyoko.